Bene data, nshuti, bavandimwe, bakunzi b'ijambo ry'Imana n'agakiza k'Imana, reka twongere dufate umwanya wo gushimira Imana imbabazi zayo zikitubeshejeho. Ntabwo ku ruhande rwacu twabayeho ngo tugendere mu mahame y'ijuru uko byari bikwiriye. Ni nayo mpamvu tugitinze ku isi. Ariko imbabazi z'Imana zisumba kure amakosa n'ibyaha byacu. Ziracyatubeshejeho. Ariko se bizaguma gutya? Ijambo ry'Imana ritwereka ko iherezo rya byose riri bugufi. Ibyanditswe byera bitubwira ko ikintu cyose kigira igihe cyacyo. Kandi buri muntu wese agira igihe agendererwamo uko byagenda kose. Iyaba ijuru ryakoze ibyo rigomba gukora ku bw'agakiza kacu, natwe ubwacu twagakoze uruhare rwacu mu kwakira, mu kwizera icyo Imana yamaze gukora. Bitabaye ibyo, amateka azisubiramo. Duhushe intego nk'uko bamwe mu babanje, ndavuga b'Isiraheli, Abayuda muri rusange, bahushije intego mu gihe cyabo. Ariko reka dusabe Imana kugira ngo iyobore intekerezo zacu, maze tubashe kumva no kugendera mu mahame y'ijuru. Imbaraga y'umusaraba, twabonye ko umusaraba atari igiti, ahubwo ni uwawugiyeho. Kandi uweravuze ngo nawe nanjye dukwiye kwikora umusaraba wacu tukamukurikira. Ntabwo turi mu gihe cy'Abaroma ngo natwe bawuduhe bawutubarize cyangwa buri muntu wibariza wujyeho byitwe ko ari mu kugira ikenge mu cya Yesu. Ahubwo Kristo gukiranuka kwacu wemeye kubarwaho icyo atakoze, utigeze kumenya icyaha Imana ikamuhindura icyaha ku bwacu, ubwo akikora ibyaha byacu umubiri wakebambanwa ku giti kugira ngo twe tubeho mu gukiranuka. Uwo nguwo yujuje iki n'amaga kizasabaga umuntu, kandi cy'ubutabera bwasabaga aragikora, icy'amategeko yasabaga aracyuzuza. Wowe nanjye turasabwa kwizera icyo, ariko atari ukukizeza umunwa gusa, tukakizeza umutima, maze kikaremerwa muri twe. Uko umunsi utambutse, ikirere kidutandukanya n'ijuru kirarushaho kwiyongera. Umugabane wo kubana n'Imana utakoze uyu munsi, haba ubwo ejo ubishaka n'ibikunde. Ngaho rero aho wibaza ngo mbese ejo niho inkomyi zizaba zavuyeho, noneho ugakora icyo utakoze ejo, ubaye ari ukubireba nabyo byaba ari ikindi kibazo. Tugiye kongera tubumbure ibyanditswe byera ku cyigisho kivuga ngo ibanga ry'ubutumwa bwiza. Ibanga ry'ubutumwa bwiza. Iryo banga ry'ubutumwa bwiza ndagira ngo uryumvire ku murongo waryo. Reka dushime Imana. Data wa twese Mana yacu, tugushimiye ko agakiza k'inyokomuntu kabonetse. Reka Mana ubumuga bw'icyaha butuma tutumva neza uwo murongo uvanisha ububasha bwawe, karuvari zamura itsinzi muri twe, dusobanukirwe kandi twakira icyo dufitiye, ndetse kubw'ubuntu bwawe duhindurwa amateka, maze ibanga ry'ubutumwa bwiza ryumvikane ku mutima wa buri wese mu izina rya Yesu. Amen. Iyo ugiye mu gitabo cyo kuva, uyu murongo tuzawukoresha kenshi, igice cya 14. Iri ni ijambo ngira ngo igihe nk'iki turimo buri wese adashobora kwirengagiza ryumvikane ku mutima wa buri muntu. Umurongo wa 10. Farawo abatuze, abise bubura amaso, babona abanyegiputa bahuruye inyuma yabo, baratinya cyane, abise batakira Uwiteka. Iri jambo ndagira ngo turyumvire ku murongo waryo. Abisiraheli batakira Uwiteka.
imbere hari inyanja itukura ndetse niyo na nyuma yo kuyambuka bagomba kuzasakirana na Yorodani tutitaye ku mahanga yagendaga asa nk'ashaka kubatera amahane mu butayu tutitaye ku kibazo cyo kubura amazi tutitaye ku kibazo cyo kwibaza ngo aho umuntu azarya iki ngo abantu bahibaze ahubwo farawo n'ingabo ze barabegera cyane barabatuga kukwegera cyane bubura amaso babona abanyegiputa bahuruye inyuma yabo baratinya cyane abiseri batakira uwiteka aya magambo rwose ndagira ngo tuyumvire ku murongo wayo gutakira uwiteka nabyo byari bikenewe uwiteka abakurambere n'abantu ku ipaje 138 ku kisho cya 25 igice cya 25 yahisemo ubwo buryo kugira ngo igerageze kwizera kwabo kandi yongerere imbaraga abayiringira iyo abantu badahaguruka ngo bagende igihe Mose yababwiraga kugenda Imana niyari kubaha inzira kwizera niko kwatumye baca mu nyanja itukura nk'abaca ku musozi Abaheburayo 11:29 igihe bamanukaga bakegera rwose ayo mazi berekanye yuko bizeye ijambo ry'Imana Mose yababwiye none inyambaraga Isiraheli igabanya inyanja kugira ngo babone aho baca kenshi imibereho igira ibirushya kandi inshingano zigasa nk'aho zikomeye kuzuzuza ibyo twibwira bitwereka kurimbuka kwegereje nyamara ijwi ry'Imana rivuga mu buryo bwumvikana riti genda dukwire kumva iryo tegeko nubwo amaso adashobora kubona mu mwijima tukumva imira bikonje ku birenge byacu abatinda kumvira kugeza ubwo inzitizi zose zizavaho nibagira ikigusha no gutsindwa bibaho nago bazigera bumvira ariko kwizera gutegeka kugenda gitware inzira Imana ituyoboramo ishobora kunyura mu butayu cyangwa mu nyanja ariko ni inzira itabamo ibyago ni wakumvira ijambo ni gute itarimo ibyago kandi biko ibirenge byakonje unyumvire nawe ndetse ngo umwijima wamaze kubudika mu bwonko ariko si byiza nuko bari kunyura mu gihugu cy'abafilisitiya bakabatangira bakicuza icyatumye banyuraho bagatangira kurwanywa batamenyereye intambara oya reka tugirire Imana icyizere mu buryo butangaje kuko niyo iturebera niyizi inzira dukwire gucamo dore ko Yesu Kristo ari we inzira ukuri n'ubugingo abise bagombaga kumvira Imana gusa nicyo basabwaga iby'inyanja ibya Yorodani za Yeriko nago byabarebaga bo nibumvire aho niho na usabwa kugera nabwo Imana yigeze ibwira umugaragu wayo Mose ngo muzahaguruka munyure ku nyanja itukura abanyiputa bagukurikire kandi nyanja itaratanga inzira bise bazakubwira nabi ndetse nimugira hakurya muzabura amazi oya ibyo urwo rugendo rwose nabwo Imana yigeze irurondorera Mose uko ruzakurikirana Mose aho yageraga yabwirwaga icyo agomba gukora kijyanye n'uwo mwanya murongo wa 13 niko watubwira igice cya 14 cyo mukuva Mose asubiza abana ati mwitinya mwihagarare gusa mureba agakiza uwiteka ari ubazanira uyu munsi kuko abanyegiputa mwabonye umunsi mutazongera kubabona ukundi uwiteka ari ubarwanirire namwe nimwicecekere iri jambo rirakomeye cyane iby'Imana itabwiye Mose abantu muri iki gihe barimo barashaka kubimenya byose uko bizakurikirana kantu ku kandi habubwo kwizera Imana byaba bitagikoze umurimo wabyo ndetse habubwo watangira kwiga uburyo uzabivamo
Imana itaguhishuriye buri kintu cyose. Nubwo umuntu ashaka kurwana intambara yo kumenya akantu kose kuko azakurikirana. Ariko hari ibyo utazamenya ijuru rizajya rikubwira icyo gukora ukigezemo. Aho rero tuhumve neza. Ibyaduka page 21 ku kagingo ka 33. Benshi bazibagirwa inshingano zabo ibitera umwete n'imigisha byo muri iki gihe kandi bazaterwa umubabaro no kwibwira kaga katazabaho. Iyo nyifato izatebutsa igihe cy'umubabaro kandi nta buntu tuzagirirwa kugwa guhangayikishwa n'ibitaragera mu gihe cyabyo. Niyo mpamvu Imana itabwiye Mose ngo iki gihe iyi saha bizagenda gutya na gutya. Oya, wowe genda, bwira bise bakomeze bagende. Ntabwo Mose yigeze avuga ngo banza ugabanye inyanja mo kabiri mbabwire bagende. Oya, yagombaga kuba umwizera wizera icyo ijambo ry'Imana rivuga. Ese uramutse umenye byose ubundi aho nabwo abantu batangira kwiga uburyo bwo kwirwanirira ku kagingo ka 28 ibyaduka byo mu isi imeruka. Nitwahamya neza ibizasimburana mu isi mu gihe kiri imbere, ariko icyo tuzi neza nuko muri ibi bihe turimo tugomba kuba maso dusenga, kuko umunsi ukomeye w'iteka uri bugufi cyane. Nitwahamya neza ibizasimburana mu isi mu gihe kiri imbere, ariko wowe uwiteka arakubwira ngo kubwo kwizera komeza ujye imbere. Ntabwo uzagenda imbere ari uko inzira yamaze kuboneka, inyanja yaguhaye akayira. Ntabwo uzagenda imbere kuko Yorodani yabanje gukama, ahubwo irabanza yuzura igere naho itajyaga igera, maze ubwirwe ngo kandagiramo. Ariko Abisirayeli bari bafite ibihamya bihagije. Hano umwanditsi atubwiye ngo benshi bazibagirwa inshingano zabo ibibatera umwete n'imigisha byo muri iki gihe kandi bazaterwa umubabaro no kwibwira kaga katazabaho. N'inyifato izatebutsa igihe cy'umubabaro kandi nta buntu tuzagirirwa kuguko guhangayikishwa n'ibitaragera mu gihe cyabyo. Nshuti bavandimwe, ubu uyu munsi hari ibyaha biri mu gukorwa n'abantu b'Imana, sinzi igihe bazabyihanira. Uretse ijuru ryabagendera nk'uko ryagiye ribagenderera, ikintu cyitwa kuvuga iby'abantu badahagaze n'abantu b'Imana rwose, abantu batangiye kwibagirwa ibibatera umwete n'inshingano zo muri uyu mwanya, bagatinda ku byo badahagazeho by'imbere mu ijambo ry'Imana. Reba ku cyapa kiyobora abagenzi. Mukristo ageze ku musaraba mu byo yahawe harimo kubabarirwa, harimo ikimenyetso cy'Imana cyangwa se Mwuka Wera, harimo n'umuzingo ngo ujye ugende usoma. None abantu bamaze gushyira ibyanditswe byera hasi, barimo barabwirana iby'akaga kataragera ngo batangire biga amayeri y'uburyo bazitwara muri byo. Oya, ninde wakwigisha gucumbagira utaravunika? Ngaho uzabyige. Niwiga gucumbagira ibumoso ukazavunikira iburyo? Imvune niyo ikwigisha uko ucumbagira, bihita byizana. Banza ugere mu kintu maze uzumva ijwi ry'Imana rikubwira ngo iyi niyo nzira bariyunyuramo. None benshi batangiye kwibwira iby'akaga katarabaho. Ku ipaje y'ijana 39 abakurambere n'abanuzi ku cyiciro cya 26 bari bataricwa n'inzara, ariko batinyaga ahazaza. Mu bitekerezo byabo babonaga yuko abana babo bazabura ibyo kurya. Nibyo bibwiraga. Uwiteka yemera ko ibyago bibakuba kandi ko n'ibyo kurya bigabanuka, kugira ngo imitima yabo imugarukire we wababereye umucunguzi. Niba mu bukene bwabo bazamutakira, azakomeza abahe ibimenyetso by'urukundo n'impuhwe bye. Bari bafite icyaha cyo kutizera, bibwira yuko bo cyangwa abana babo bazicwa n'inzara. Byari ngombwa yuko bagira amagorwa kandi bakihanganira ubukene Imana yari ibakuye mu gasuzuguro, kugira ngo bagire umwanya w'icyubahiro mu yandi mahanga kandi bahabwe ubwiru bwayo. Iyo bayizera
bareba ibyo yabakoreye byose, bari kwihanganira mu munezero ibibarushya inzara n'amagorwa nyayo, ariko bibagiye ubupfura n'imbaraga by'Imana byagaragaye ibakiza uburetwa, bibagiye uburyo abana babo bakijwe igihe marayika urimbura yicaga imfura zose zo mu Egiputa, bibagiye uburyo imbaraga z'Imana ikomeye yagaragariye ku nyanja itukura, bibagiwe yuko abanzi babo bagerageje kubakurikira barengewe n'amazi y'inyanja, aho kuvuga bati Imana yadukoreye ibikomeye tukiri abaretwa irusha irashaka kuduhindura ubwoko bukomeye, bavuga uko inzira ikomeye kandi bakibaza igihe urugendo rwabo rurerure ruzarangirira, bagatinda ku ruhande rw'amahwa kandi muri uwo murima harimo n'indabyo, aho kuvuga bati Imana yacu irakomeye, bakavuga ngo urugendo n'ibibazo dufite birakomeye. Bavandimwe shuti, imbere yacu ntabwo harimo hatworoheye, yewe ndetse ubusharire buragira kuri buri mutima wose, ariko nitwishakemo igisubizo kuko nacyo turi bubone, nacyo turi bubone, ariko Imana yayoboye Abisiraheli ibagenda imbere, yayoboye ubwoko bwayo mu rugendo ruhije, iri kumwe nawe nanjye, ibyabo byatubereye akabarore kandi iracyabikora, iracyatwereka kwitwitayeho. Ese wowe nanjye nitwahitamo kumvira Imana tukareka kwishingikiza ku ntekerezo zacu zirwaye? Nyamara iyo ugiye mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka igice cya kabiri umurongo wa munani, hatubwira yuko muri icyo gihugu harimo abungeye baragira bararaga ku gikumba bahindana kurinda umukumbi wabo, nuko marayika w'umwami Imana abahagarara iruhande, ubwiza bw'umwami burabagirana bubagota impande zose, bagira ubwoba bwinshi. Marayika arababwira ati mwitinya, dore ndababwira ubutumwa bwiza. Umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose, kuko uyu munsi Mose yabwiye ati umunsi muri bubona agakiza k'Imana aba bashumba, kuko uyu munsi umukiza yabavukiye, bafatanya bararirimbana. Ndagira ngo twumvire ibi bintu ku murongo wabyo. Abamarayika bagendereye isi mbere y'uko umukiza avuka, barimo baragenderera isi mbere y'uko Yesu agaruka. Ibanga ry'ubutumwa bwiza ni umunezero burema mu mutima, maze umuntu akarenza amaso imibabaro n'ingorane byugarije ubugingo n'abatuye isi, maze abana b'Imana bakumva ijwi ribabwira ngo nimukomeze mujye mbere. Kandi abazemera kugendana n'umukiza bazumvira ijwi ry'Imana. Iyaba rero iyaba twumvaga ubutumwa bwiza aba bamarayika bazaniye aba bashumba, nubwo hirya yabo hari agahinda gakabije abamarayika babanje kugira kubwo kubura abiteguye kwakira ubutumwa bwiza bw'umunezero. Intambara ikomeye ku ipaje 228, umumarayika umwe yaje gusura isi kugira ngo arebe abiteguye kwakira Yesu, ariko nta kimenyetso yabonye cyo kumutegereza. Niyumvise ijwi ryo gusingiza no kunesha riririmba ko igihe cyo kuza kwa Mesiya kiri bugufi. Umumarayika amaze akanya aguruka hejuru y'umurwa watoranijwe ndetse n'urusengero, ahari haragiye hagaragara ubwiza bw'Imana mu myaka myinshi. Nyamara naho ubwaho hagaragara kutagira icyo bitaho, abatambyi mu kwishyira hejuru n'ubwibone bwabo bakomeza gutambira mu nsengero ibitambo bitandukanye. Abafariseo bavuganaga ijwi rirenga babwira rubanda cyangwa bakiherera mu mfuruka z'inzira bagasenga na ubwinjasi mu ngoro z'abami, mu biterane by'abantu
binjijuke mu mashuri y'abigisha bakuru b'idini, na muntu n'umwe wazirikanaga igihamya gitangaje cyari cyaratumye ijuru ryose ryuzure ibyishimo no guhimbaza cy'uko umucunguzi w'abantu agiye kuvukira mu isi. Ntabwo ukwiye kwibaza iki kintu. Ibanga ry'ubutumwa bwiza rero ni uko abana b'Imana bari ku gikumba bagomba kuba imbere y'Imana mu ituze batarwanirira Imana. Nta kizakora itabaha amakuru, nta kizakora itabahaye amakuru. Nyamara ubwo bamwe bari mu bahabwa amakuru, abandi nabo marayika arimo aratinda agenda hirya no hino ngo yumve nibura amajwi y'abaganirira mu byumba byabo, mu ruganiriro no mu kazi, iby'umukiza ugiye kuvukira mu isi cyangwa se ugiye kugaruka. Ayo majwi arimo arumvikana he? Ijuru igendere ubugingo bwawe usobanukirwe n'ibanga ry'ubutumwa bwiza ko abakomeje kunamba ku Mana no kubana nayo ntabwo bazigera batsindwa. Shuti, inzira izagaragara nk'aho idahari. Yewe umunaniro w'intekerezo uzabananiza, abantu bazibwira ibyenda kuba bacogore nk'uko mu byaduka bitubwiye, ariko bategereza Uwiteka bazasubizwa mu intege nshya. Ni isezerano ry'Imana, ntabwo ari ijwi ry'umuntu ribivuga. Kandi iri jambo ni ryo kwizerwa, kuko yabisezeranye no kubikora izabikora. Luka 19 umurongo wa 41 na 42. Ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka, igice cya 19 umurongo wa 41 na 42. Ageze hafi abona umurwa arawuririra ati, uyu munsi nawe iyo umenya ibyaguheshaga amahoro ariko noneho bihishwa amaso yawe. Kuko iminsi izaza ubwo abanzi bawe bazakubakaho uruzitiro, bazakugota, bazakurinda cyane impande zose. Mbese nshuti muvandimwe, igihe Yesu aririraga umurwa wa Yerusalemu yari ayobewe yuko ariho hari habitse ibyavuzwe n'Imana, yari ayobewe yuko ariho ubuturo bwera bwabaga, yari ayobewe yuko abahanuzi bose ariho baturutse bakahabwiriza ubutumwa. Ariko igihe kirageze, igihe bamaze kwanga no kudashaka kumenya amakuru y'umucunguzi, nta kindi cyagomba gukurikiraho ni iri jambo. Yagomba kuberereka noneho abitwaga abanzi babo Abaroma bakabereka koko noneho uko badakina. Ibyo utinya nibyo uzahura nabyo. Wagombaga guhisha ubugingo bwawe mu Mana bukaba ariho burindirwa. None ikibazo gisigaye ari ukwibaza ngo none se ibyenda kuba ko ndeba bindusha imbaraga ndabigenzane ibyakozwe mu gice cya mbere umurongo wa 8, isezerano irahari ngo namwe muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira. Erega abo babwiwe iryo jambo rikabasohoreraho bari bafite ubwoba, bari bameze nk'uko turi. Petero ntacyo atakoze yihakana umukiza ngo yivane mu kibazo. Nyamara se ntibahindutse bigashoboka. Kuba tudafite intege ni iyo yari intambwe nziza yo gutuma dutakira Uwiteka. Amagambo twasomye mu makurambere n'abantuzi ngo igihe ikibazo kivutse, ibibazo rikagota umuntu ariko bigasoje atakiye Uwiteka, nta gihumbi Imana igira. Yaba ibiriho byatumaga imitima ikanguka, gutaka bigakunda. None ahubwo abantu barimo baraterana amagambo, umwe aravuga ibi undi akamusubiza ibi, baka bose barimo barakererwa. Wikererwa nshuti, reba ku nzira urahabona ibyapa, urabona ahakubwira ko haterera, urabona ahakubwira ko hanyerera, urabona ko ahakubwira ko hamanuka cyane, urabona ahakubwira ko hari korosi ridasanzwe. None se nurekura nuvana amaso ku byapa biyobora abagenzi ugatinda ku by'abantu bakuvuze, nawe ukavuga, harya ubwo uragira ku ntsinzi? Hindura imyumvire. Yesu aravuga ati, uyu munsi nawe iyaba wamenyaga ibyaguhesha amahoro none bihishwa amaso yawe. Nimba bihishwa amaso yacu ubwo bizagenda gute? Nimba bihishwa amaso yacu amaherezo azaba yahe? Dukeneye kumvira Imana hatitawe ngo bizagenda gute cyangwa se hazakorwa iki. Oya, ahubwo tukumvira Imana gusa. Itangiriro igice cya 18 hari ijambo ngira ngo dufatanye kumvira ku murongo waryo,
igice cya 18 cy'itabo cy'itangiriro turahabona amagambo nifuza ko nawe ugira yawe, umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Uwiteka abonekera Aburahamu kuri bya biti byitwa imyeroni bya mamure. Yari yicaye mu muryango w'ihema rye ku manywa y'ihangu, yubura amaso abona abagabo batatu bahagaze imbere ye. Ababonye ava mu muryango w'ihema arirukanka arabasanganira yikubita hasi, ahita avuga ati ba databuja, nta kimana izakora itabanje kuganiriza abana bayo. Ba databuja, aba bagabo batatu twabonye yuko hari abamarayika bagendereye isi mbere yuko Yesu avuka. Hari abamarayika bagomba kongera bakagenderera isi, dore bagendereye Aburahamu mbere yuko bagera i Sodomu, nk'uko tubibona mu gice cya 19 cy'itangiriro. Babaza kunyura kuri Aburahamu, igice cya 18 umurongo wa 16 cy'itangiriro. Abo bagabo barahaguruka baragenda berekeje amaso i Sodomu. Aburahamu arabaherekeza. Uwiteka aribaza ati, Aburahamu namuhisha icyo ngiye gukora? Kuko Aburahamu atazabura guhinduka ubwoko bukomeye bw'ubunyamaboko, kandi amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha muri we. Kuko icyatumye mumenya ari ukugira ngo ategeke abana be n'abo mu rugo rwe bazakurikiraho gukomeza mu nzira y'Uwiteka, bakora ibyo gukiranuka, baca imanza zitabera, kugira ngo Uwiteka azanire Aburahamu ibyo yamuvuzeho. Uyu munsi iki gihe turimo, ntabwo Uwiteka yagira ikintu akora ku isi aba bana n'Imana batabimenye. Abashumba barabimenye, Aburahamu arabimenye. Ntabwo ari bubihishe Loti. Aburahamu yari yicaye hagati y'ibi biti, Sara ari mu mirimo yo mu rugo, ariko bose bari biteguye kumva amakuru y'ibigiye kuba. None se muvandimwe, aba bamarayika bari mu kugendera isi, ntabwo uzi ko ibyahishuwe 14 uhere ku murongo wa 6 hari ubutumwa bw'abamarayika batatu? Haza abamarayika batatu bati, ntacyo twahisha Aburahamu inshuti yacu, twamuhisha iki kandi tugiye kumuhindura ubwoko bukomeye? Twamuhisha iki kandi yarashyiriho kuyobora abana be n'abo mu rugo rwe bose? Ese amakuru y'abagenzi ab'umuryango barayazi? Reka tuyaganire, kandi two gushyira mu myumvire yacu cyangwa ngo dushyire uko tubyibwira, tureke Uwiteka avuge, kuko ntacyo yaduhishe atagishyize mu ijambo rye. Aburahamu agomba kubwirwa aya makuru, namara kuyabwirwa Aburahamu arabaherekeza, ntacyo bamuhishe. None uyu munsi mbese nge nawe twiteguye kumva iki Uwiteka tubwirira mu ijambo rye, cyangwa se turasa n'abacitse intege? Kandi tugacika intege Uwiteka avuga ngo nimukomeze mujye mbere. Ntabwo twajya mbere igihe tutarumva neza uyu murongo w'abamarayika ngo twumve ubutumwa bwiza bw'umunezero kuba ari mu isi. Kandi ni umunezero koko. Uwifuzwe byose ku cyigisho cya 4 cya gitabo cy'umuhondo page 22, intumwa zo mu ijuru zitangazwa no kubona ko ubwoko bw'Imana yahamagariye gutangaza umucyo w'ukuri kwera ntacyo bwitayeho. Ishyanga ry'Abayuda ryari ryarindiwe kuba igihamya cy'uko Kristo agomba kuzavuka mu rubyaro rwa Aburahamu no mu muryango wa Dawidi. None dore nawe nabwo ryari ryariyumvisha kuza k'Umukiza kwegereje. Igitambo cya buri munsi cyatambirwaga mu rusengero buri gitondo na buri mugoroba, cyasuraga umwana w'Imana w'intama w'Imana. None naho byakorerwaga na myiteguro na mito wakozwe kugira ngo
bamwakire. Abatambyi n'abigishamategeko bari batarasobanukirwa ikintu gikomeye cyari gitegerejwe imyaka myinshi cyari kigiye kuba. Babonaga basubira mu masengesho yabo y'urudaca atagira umumaro, kandi bakarangiza imihango yo gusenga ari ukugira ngo abantu babone. Ariko kubera inyota y'ubutunzi n'ibyubahiro by'isi, ntibari biteguye kwakira ihishurwa rya Mesiya. Mu gihugu cya Isirayeli niko byari bimeze. None se tukora iki? Page 23 cya kigisho cya kane mwahawe umukiza. Abantu ntacyo bari babiziho, ariko ijuru ryuzuye umunezero, amatsiko menshi kandi atangaje azana ku isi ibiremwa byera bituye mu isi y'umucyo. Ijuru n'isi byose bimurikirwa no kuboneka kwe. Abamarika benshi bateranira ku misozi y'i Betelehemu, bari bategereje ikimenyetso kugira ngo bamenyeshe isi nkuru nziza. Iyo abayobozi ba Isirayeli baza kuba indahemuka ku nshingano yabo, bari kugira amahirwe yo gufatanya n'abamamaza ivuka rya Yesu. Ariko none dore bashyizwe ku ruhande. Bashyizwe ku ruhande muvandi. Hakorwa iki? Kugira ngo ikimana yagomba gukora cyumvikane. Ibanga ry'ubutumwa bwiza. Bamwe barimo barumva ukuri bakakwakira, abandi barimo bashyirwa ku ruhande. Page 24 isubiheruka. Abamarayika bamaze kwikubura, umucyo yoyoka, maze umwijima w'ijoro wongera kubudika ku misozi y'i Betelehemu. Ariko mu bwenge bw'abashumba hagumana ipica imurika cyane, ijisho ry'umwana w'umuntu ritigeze kwitegereza na rimwe. Abamarayika bamaze gusubira mu ijuru, abungeri baravugana bati, nimuze tujye i Betelehemu turebe ibyabayeyo, turebe iby'umwami Imana yatumenyesheje. Bagenda bihuta basanga Yosefu na Mariya n'umwana uryamishijwe mu muvure w'inka. N'umunezero mwinshi bajya kuvuga ibyo babonye n'ibyo bumvise. Ngiyi impamvu y'ubutumwa bw'abamarayika batatu. Ntabwo ari ukubiceceka. Ikijuru ikora umutima wawe ujye ukivuga udafite ubwoba, kuko Imana yakibushyizemo irashaka kukiganiriza abandi. Ariko ubikore bakunze kandi uciye bugufi, ubikore baririra, kuko nawe uzi uryari ryarigeze kukuririra muvandimwe. Uzi kubwiriza abantu utabakunda, ubwo se byagira kwihenego? Oya, na Yona yavuze ko ashaka kubarimbuka, arangije ngo arakazwa n'uko batarimbutse. Mwene data, nshuti mukundwa, tugeze mu isaha isaba ubwenge buvuye ku Mana. Dukeneye kumurikirwa n'ubuntu bw'Imana cyane, kandi ibyo bizashoboka igihe tuzaba twiyumvisha ikimana yakoreye buri mutima. Nimba dushaka kumucyo uva ku ntebe y'umuntu katurasira, natwe dukwire kuba abafatanyabikorwa n'ijuru mu gusangira imigisha n'abandi. Mbese umunezero witeguye kusangira na bagenzi bawe. Abamarayika ntacyo batakoze bagenderera isi. None se ubu bwo ntibari mu kubikora ngo barebe yuko imitima y'abantu yamurikirwa n'ubwiza buva ku ntebe y'ubuntu? None Yesu arimo aravuga ngo uyu munsi nawe iyaba wamenyaga icyaguhesha amahoro. Ubutumwa bw'abamarayika batatu nanone n'ijuru ryongeye kugenderera isi. Ijuru ryongeye kugenderera isi by'umwihariko wowe nanjye n'imiryango yacu. Niyo mpamvu ubutumwa bw'abamarayika batatu butubwira yuko bugomba kugeraho icyaha cyose cyageze cyica umunyabyaha. Iyo nkuru nziza nayo igomba kwagera mu moko yose, mu mahanga yose, mu miryango yose n'indimi zose. Urabura hamwe muri aho? Ubutumwa bwiza ntabwo buhisha ibanga ngo buceceke butavuze amakuru yose umwe azagenda undasigare. Ariko se wahisemo kuba mu bagenda, biri mu mahitamo yawe, nihariho kurwanya Imana inshuro zirenga imwe. Ibanga ry'ubutumwa bwiza rero ni uko ijuru rikorera umuntu icyo atashoboraga kwikorera, kandi igihe rimaze kurema iby'ubugingo mu mutima, noneho aho yicaye munsi y'igiti, aho ari ku gikumba, aho ari mu mirimo, ijuru yabaza rikamunyuraho rituye abaye inshuti zanjye. Kandi ni amagambo Yesu yavuze ati, muri inshuti zanjye nimukore ibyo mbategeka.
sinyibita abagaragu kuko umugabaragu atamenye ibyo shebuja ashaka mbisi inshuti kuko ibyo numvanye data byose naribabwiye niyo mpamvu bamareka babwiye Aburahamu ati noya ntacyo twakora tutabwiye inshuti yacu abanyabwenge bamenye iryo banga bava iburasirazuba bayobowe n'ubuhanuzi atari uko bafite bwinshi kurenza b'i Yerusalemu bageraho umukiza yavukiye abo ni umugabane w'abanyabwenge isi ifite abanyabwenge benshi ariko harimo umugabane w'abanyabwenge batazabukoresha barwanya imana bakabukoresha basobanukirwa n'ukuri k'ubutumwa bwiza bakareba ibiriho bakabihuza n'ibyo bigeze kumva bikabatera amatsiko yo gushaka kumenya amakuru kandi bazayamenya hari abashumba bisobanuye abantu rwose batigishijwe abantu bari hasi mu bwenge yewe babandi batekererezwa ariko baririra mu mutima bavuga bati nkatwe ko tutabasha no kugeraho abandi bari tutazi no kwisomera tutazi no gusobanukirwa n'ibintu ubu ibintu tuzabimenya gute abo ngabo ijuru rizaba rirabagenderera hari abantu bakuze bari mu nshingano z'idini nka Simeoni na Hana abo nabwo Imana izabirengagiza nshuti bavandimwe ahantu hose Imana ifite abantu bayo reka dusaba Imana cyane ngo ibanga ry'ubutumwa bwiza ryumvikane mu mutima wawe nanjye kandi rihishure iby'ukuri muri wowe nanjye maze twitegure umucunguzi ugiye kugaruka abamarayika batatu barimo baguruka baringanije ijuru bafite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo babubwire abari mu isi mu mahanga yose mu miryango yose mu ndimi zose nawe nanjye tugerweho maze ijuru nimba rigiye kuza kugira icyo rikorera ku isi kandi kidasanzwe rinyure ku rugo rwawe rivuga ngo nabo twagira icyo dukora tutabanje kuvugisha Aburahamu tutabanje kuvugisha ahari izina rya Aburahamu hashyira izina ryawe kuko Imana yabikoze n'ubu iracyashaka kubikora kandi imbabazi zayo naho zagiye iyaba umuntu wese yumvaga ibanga ry'agakiza erega nubwo abantu batangira kunaniza ubwonko rimwe na rimwe ibintu bitaranagerwaho barimo barinaniza cyane ijuru niribona hari icyo ugomba gutsinda kandi ukaba ugomba kugicamo humura imbaraga ntabwo ari izawe kuki Imana itemeye ko iyi si ya none haba hari ba Samusoni hari ba Dawidi hari ba Daniyeli hari ba Yeremiya hari abantu baremereye ba Elisa na ba Eliya kuki itemeye ko abaho ba Nowa ikamera ko abaho we nanjye no mu mubiri ubwaho harimo uburwayi yewe no gusobanukirwa kwacu ukaba kugerwa ku mashyi no gusenga iyo utangiye gusenga kumva ubwonko bunaniwe Imana ikemera ko ariwe nanjye tuhagera wari uzi impamvu Samusoni Bibiliya ivuga ngo aba yarimbuye yamenwa amaso nibo babaye benshi kurenza mbere nuko umurimo atari uw'umuntu wari uzi impamvu Imana yanyuje abisera hadashoboka ni ukugira ngo igabanye ubwiyemezi ngo nibo babikoze wari uzi impamvu Dawidi yateye Goliyati atamuteye inkota atamuteye icumu atamuteye imigeri ahubwo agafata akabuye agafata ikirere ikirere ni intege nke z'umuntu ibuye ni rya rindi abubatsi banze ati ndagutera mu izina ry'Uwiteka intege nke zacu zibonetse reka tujye tuzibyaza umusaruro dutakira Uwiteka aho intege nke z'umuntu zigeze niho imbaraga z'Imana zigaragarira niwirebemo sinirebemo ntacyo dushoboye naho twagera ariko icyo tudashoboye Imana ni kishobora aho tunanirirwa niho imbaraga z'Imana zitangirira nge nawe twisunga Uwiteka azatubera igihome kidukingira igihe ubwonko bunaniwe azatubera umucyo igihe ducitse intege rwose azatubera imbaraga ariko niwitizaho amaso ukitekerezaho cyane bishobora kukuvuna bishobora kukugora ukumva yuko ahari wowe utari mu mugabane w'abazabasha guhagarara mu bintu bikomeye ariko Uwiteka ari kumwe nawe kandi yasezeranye isezerano ryo kukurinda naho ryagiye ibirushya n'ibiza nukagire ngo byacitse Uwiteka arakubwira ngo komeza ujye mbere niko abamarayika babwiye abashumba ngo mwitinya tubazaniye ubutumwa bw'umunezero uzaba ku bantu bose iryo niryo jambo Uwiteka yabwiye Mose ngo babwire ngo bitinya biturize baribona agakiza k'Imana aya masaha tugezemo ariho urujijo reka duturize imbere y'ubutware bw'ijuru ituyobore mu izina rya Yesu amena.
Data mwiza urakoze. Tugushimiye ijambo waduhaye. Tugushimiye ko ari we gakiza kacu. Rituyoboremo. Ritweze. Riduhindure ibyaremwe bishya. Rishyire ituze mu mitima. Ridutunganyize kuzaragwa ubugingo buhoraho kandi tumara ubwoba. Ibyo byose ubiduhere mu izina rya Yesu umukiza wacu. Amena.